aba VIP uyu munsi ndababwira ahantu hatandatu ushobora gushira amafaranga yawe ukawuyashoye neza, cyangwa se jewe izo mbona za mbere 6 best investments wakora muri 2021. Izo investments zose nanjye narazikoze. Vrem. Iki ni ikiganiro mugomba gukurikirana. Hanyuma murabona yuko tunarimbye dusa neza, right? Yeah. Turaza no kubaho utu gifts uyu munsi. Hanyuma VIP turabakunda. What do you say? Let's go! Nongeye kubasuza aba VIP yambi, mwagize icyumweru cyiza, mumeze neza. Yes, ahangaha ni Gael again kuba VIP TV. Kuri cya kiganiro cyanyu tubagezaho ibintu bya business, entrepreneurship ndetse no kwiteza imbere. No kuvuga ngo niba ari ubwa mbere ubonye kino kiganiro, guma ahangaha buriro mu VIP usubscribing hanyuma tugumane. So uyu munsi kintu tuza kuganira. Turaza kuganira impamvu ugomba kuinvestinga amafaranga yawe, ibintu ugomba kuyashiramo n'impamvu ugomba kuinvestinga. Hanyuma noneho tunavuge ngewe izo mbona muri kino gihe investment eshatu za mbere cyangwa se zitandatu za mbere ugomba kushira amafaranga muri iyi minsi. Ni ukuvuga ngo ndaza kuzibaha nange mu bitekerezeho, mukora ama research hanyuma muri siding. Ariko reka mbanze gatoya mbere yuko tugera kuri icyo kintu, mbanze babwire se kubera icyo umuntu agomba kuinvestinga. Kubera yuko abantu benshi bagiye bajya bambaza kuki tugomba kumeza se ni hehe umuntu yashira amafaranga. Ikintu kimwe gitandukanya abantu bateye imbere n'abandi bantu wenda bataratera imbere nuko abateye imbere bumva ikintu kimwe yuko ifaranga rifite ubuzi bubiri bukomeye. Irya mbere of course rifite akazi ko kugura ibintu dukeneye, rigura imyenda, rigura ibiryo, ryishyura inzu, ibintu byose. Ariko kuri bamwe birangira aho ngaho, abandi bakaba bazi yuko ifaranga rifite n'akazi ka kabiri. Akazi ka kabiri ifaranga rikora niki? No kujya gushaka irindi faranga. Kubera ko umuntu araruha ariko ifaranga ryo ntiriruha, rikora ijoro n'amanywa. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu amafaranga yawe ugomba kuyashira muri investment akakubyarira yandi. None ikindi kintu nacyo nshaka kubabwira, noho iyo ufashe amafaranga yawe ukayaparika ahantu muri bank cyangwa ukayashira ahantu muri savings account, muri checking account akicara, nta kintu akuzanira buri kwezi. Hari igikoko cyitwa inflation kiraza kikarya amafaranga yo buhoro buhoro, 4% 5% buri mwaka amafaranga gatagaciro. Ni mwibaza kino kintu gatoya manze wumva kino kintu. Umwaka ushize mu 2020 Amerika ya printinze amafaranga 25%. Ikintu mu cyumve neza, 25% ko amafaranga yose ari muri Amerika, 25% yabaye printed muri 2020 gihe habaye covid. Ni mwibaza. Ni ukuvuga ngo iyo urebye cyane historique ya Amerika, amafaranga ari muri Amerika yose 70% baya printinze government mu myaka itarenze na 15. Iki nuko ibi bishatse kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo niba wari ufite tuvuge ibintu amafaranga agura, ni ukuvuga ngo products amafaranga agura, hanyuma ukaba ufite n'amafaranga ari muri market tuvuge imiliyoni cyangwa se tiriyoni imwe, hanyuma ejo ugafata ugaprintinga yandi, ugaprintinga ni tiriyoni ukayishira muri economy. Ariko wibuke products ntabwo ziyongereye, products zagumye ari za zindi. Nubango ikintu bishatse kuvuga iki? Bishatse ko amafaranga abaye menshi ariho harakora competition yo kugura utuntu dukeya. Niyo mpamvu usanga ifanta uyu munsi yaguraga $1 ejo ushobora kubigura $3. Abantu bagira ngo ni ibintu byahenze, si ibintu biba byahenze ahubwo n'amafaranga atagaciro. Sasa kubera ko abantu benshi bumva yuko amafaranga atagaciro buri mwaka, niyo mpamvu bakora iki? Niyo mpamvu bo bainvestinga. So nuvuga ngo rero izi investment ngiye kubabwira na hano mushobora gutekereza ko mwashira amafaranga kugira ngo mucunga amafaranga yanyu ataribwa na inflation. Ariko mbere yaho VIP murabona uyu mupira nambaye ariko ngo ni VIP from Buja. Ariko jewe ndi from East Africa, ndi from ahantu hose. So gato yambereke indi mipira tubafitiye, kandi uyu munsi nindangiza video ndaza guhama gift aba VIP bamwe na bamwe, hanyuma muzacekinge na store yacu hama mureba ya design yose dufite. Ni mureba kano gato. Abonye mbaye mu VIP w'i Kigali nawe, reka twongere turebe. Abonye uyu nguyu ni mu VIP mode, urabona ko hakaba gacanye saving mode, business mode na investing mode. Izi mode zose muri twebwe zigomba kuba zicanye on nk'aba VIP. Reka tongere turebe undi wanyuma. Mwabonye indi design
iyi ngiyi iriho Afrika aho aba-VIP tuva, hanyuma bikaboneka ko turiho turajya hejuru aba-VIP ntitujya hasi. Murabona African design. Hanyuma ikindi kintu nacyo aba-VIP ntabwo dukora iki, we don't play, we plan. Sivuga ngo izi design zose ni izanyu. Rero investment ya mbere wa VIP uyu munsi mbafitiye mugomba kubanza gutekerezaho mukigo mukareba. Ariko ngiyi izi investment by the way zose ndibuze kubabwira uyu munsi ngiye zose ndazikora. Ni investment nkora buri munsi aba VIP. Nta n'ikintu na kimwe muzumva kuri ica no kitari real, atari ikintu ngiyewe nkora. Ndi umu investor, sindi umuntu uragurisha ama investments. Nuvuga ngo niki ni ibintu nkora kandi nsabagura ngo namwe mubanze mugende mwige neza murebe koko bikwiye kuba mwabikora. So ikintu cya mbere ni real estate investing cyangwa se kuba kwinvestinga muri residential real estate. Mu yandi magambo ni ukugura inzu. Niba udafite inzu ubamo, please gura inzu. Iki nicyo gihe cyo kugura inzu. Inzu ubu ngubu real estate market yego iri hejuru, inzu zirahenze muri kino gihe, ariko inzu nubwo zihenze interest rate iri hasi. Bivuze yuko ku nzu kuri payment y'amadolari 1000 ku kwezi mu myaka ishize washobora kuba inzu washobora kuba wishyura 1000, yashobora kuba wenda ari nk'ibihumbi ari nk'ibihumbi 150, ariko ubu ngubu icyo 1000 ku kwezi gishobora kurihira inzu y'ibihumbi 180. Kubera iki? Kubera yuko interest rate zaragabanutse cyane. Nuvuga ngo iyi crisis ya covid yatumye federal government na federal reserves bagabanya cyane interest rate hafi kuri 0. Ubu ngubu ni 2%. Ubona mortgage ya 2%. So ni ukuvuga ngo tekereza kugura inzu kubera ibintu bibiri. Ikintu cya mbere, abantu bariyongera. Turabizi ku isi yose abantu bose bariyongera. Ikintu cya kabiri ni supply ni nkeya y'amazu. Supply ni nkeya y'amazu. Amazu ntago yubakwa buri munsi. Ubu ngubu kubaka inzu ukayirangiza ukayihagarika birahenze cyane. Bivuze rero ko amafaranga n'abakozi babikora ubu ntibahari. Bivuze ko inzu zihari ni nkeya kandi abantu bariyongera. So ngo supply ni nkeya, demand iriyongera. So uvuga ngo niba ubishoboye tekereza kuba wagura inzu. Ngiye nkaho nkunda kubwira abantu, niba utangira inzu yawe ya mbere, please kora methode twita house hacking. House hacking ni yanzu ugura duplex cyangwa se apartment ukaba mu gice kimwe ugakodesha ikindi. Iki ni ikintu cyo kutekereza. VIP kandi mugira ubwenge mubashe kugura inzu ku buryo yanzu utazasanga wishyura mortgage 3000 2000 ugasanga uriziritse mu mugozi. Mugure inzu reasonable zijyanye na budget yanyu. Iyo ni investment ya mbere. Investment ya kabiri ni stock market. Nimwumvise muri stock market. Iki ni ikintu abantu benshi nagikozeho video nereka abantu kuntu amafaranga muri stock market akura mu buryo bwa compound interest. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bitangaje. Abantu benshi ariko iyo muri stock market batavuga ati stock market ese ni uko investinga mu yihe company, ese ni Amazon, ni Facebook cyangwa ni Google kuko cyangwa se ni Apple kuko abantu babazi ayo manuza nibyo batabategereza ngo iyo ni stock market. No. Igituma ngiye ntari umufana wo kwinvestinga muri company runaka nuko company uyu munsi irazamuka ariko ejo company ikagwa. Ni ukuvuga ngo stock market is very volatile. Cyane nk'ubu ngubu iyo urebye stock market muri kino gihe yasize rimaze iminsi iri hejuru ariko ngo itangiye kugwa. Ubu ngubu turabona ibintu byinshi, amakampani amwe namwe arafata amafaranga yayo akagura ama-shares yazo kugira ngo zizamure ibiciro by'ama-shares, kugira ngo bereke yuko market imeze neza kandi itameze neza. Harimo ibintu byinshi, niyo mpamvu ngiyewe kugura company cyangwa se individual company nka ubwayo nka Amazon cyangwa se Apple cyangwa se ikintu runaka ngo ushira amafaranga yose muri company imwe. Ngiyewe ibyo ni ibintu ntinya, ni ibintu ngiyewe nta konse abantu, ahubwo konse yabo kugura ikintu cyitwa index fund. Niyo gushira amafaranga muri index fund, niyo gashira amafaranga muri SP500. Okay? Nuvuga ngo ukashira mu cyo wemvesishije muri company 500 za mbere muri Amerika, 500 zose ubishize amafaranga icyarimwe. Nuvuga ngo ubushize muri za Amazon, ubushize muri za Apple, ubushize muri za Google, ubushize muri za Tesla, ubushize muri za Johnson, ubushize muri Microsoft, ubushize ahantu hose. Icyo gihe ikintu mbikundira no kuba diversifying amafaranga ahantu henshi, kandi ngo company imwe muri za 500 iguye iyindi muri za 500 irazamuka. Ni ukuvuga ngo investment yawe kaguma iri balanced. Iki ni ikintu gikomeye. Hanyuma cyangwa se investinga muri sectors. Ngewe n'ibingibi ibindi nkuna, ngewe investinga mu sectors, nivuga ngo cyangwa se mu industries. Niba navuga muri ubu buryo, nivuga ngo nk'ubu ngubu ngewe mfite investinga muri clean energy. Investinga mu company yo muri China. Nivuga ngo hari ETFs ya China. Investinga muri ETFs zifite companies zose zo muri Asia. Cyangwa se investinga muri ETF cyangwa index fund iri international irimo
amakampani yose akomeye y'Iburayi cyangwa se harimo za Benz, harimo za Volkswagen n'ibindi byose bitandukanye. Icyo gihe iyo ufokasinze ku makampani menshi cyangwa se kuri industry yose, icyo gihe amafaranga yawe aguma ari stable. So reko ndabiza VIP stock market kugira ngo yumve biragoye, ntabwo nabivuga gusa mu minota 3, ariko ndabona bategura webinar muri March 21st. Navuga ngo ni icyumweru cy'itariki 21 kuva saa 10 kugera saa 12. So navuga ngo please mu register, hanyuma tuzabonane muri webinar tuganire, mubaze ibibazo kuri stock market. Hanyuma rindi investment ya gatatu navuga nuko investinga muri wowe. Yes, abantu benshi ntabwo babizi ariko kuinvestinga muri wowe. Ko abantu benshi babibaza ko gushira mu bantu amafaranga mu bintu bagahita bagira amafaranga, ariko nta kintu cya mbere kiruta nko kuinvestinga muri wowe ubwawe. Ni gute investinga muri wowe? Umesinga muri wowe iyo uriho uriga skills n'ubumenyi bituma ejo uba umuntu ushobora gukora amafaranga menshi. Ikindi gitangaje. So umesinga muri wowe yirura, uragura ibitabo, uragura amakosi, uragenda kwiga ku bantu bamwe bashobora ko barakoze ibintu bimwe nk'aba mentors, ukabigiraho tumwe na tumwe kigira ama skills ashobora kugeza imbere. BP sinshobora kubyibagirwa muri mwaka muri Amerika mu 2014 nibwo natangiye, nivuga ngo washize imyaka hafi 7, nibwo natangiye kuvuga ngo reka koko ntangire n'investing mu bumenyi bwanjye. Icyo gihe nari mfite masters navaje mu ishuri n'ibiki byose, ariko turabizi neza ibintu byose tuvana mu mashuri n'ibipapuro. Ariko ikintu natangiye gukora icyo gihe navuze reka ntangire nige real estate, ntangira kwiga skills za real estate, ntangira kujya mu makosi real estate, ntangira kuriha aba mentors bamfasha muri real estate. Nyuma yaho naje kongeraho accounting kuko nkunda cyane kumva ibintu bigiye kujya muri business, umva nuko amafaranga akora. Ariko naje kugenda nongera izindi skills runaka buhoro nk'ubu ngubu turavugana, ndiho ndiga courses kuri marketing na sales, ibyo bintu byose. Why nkora ibyo bintu byose? Nanahoze nicara ndategura ikiganiro mbara amafaranga na spendings n'investinga muri jewe kuva muri 2014 ugeze ubu ngubu. Nuvuga ngo nashize mu bitabo no mu makosi no mu bintu byinshi bitandukanye. Nasanze agera ku 28, kandi ubu ngubu sinashizemo wenda ama subscriptions kuko ngiye nk'ubu ngubu mba mfite ama subscriptions y'ibintu niga kuri za Audible, kuri za LinkedIn n'ahandi hose atandukanye. Ayo mafaranga nainvestishije muri jewe mu bumenyi bwanjye kugira ngo nige ibintu bishyashya. Ariko naje gusanga ibintu byose yaba muri real estate business deals nakoze, yaba businesses natangije, ibintu byose natangije muri iyo myaka 6-7 ishize sinari kubitangiza iyo ntaza kuinvestinga ubumenyi muri jewe. Abantu benshi ntabwo bibaza icyo kintu. Iyo bibashije kuinvestinga bagira ngo ni gushira amafaranga mu kintu, ntibaza gushira amafaranga muri bo. Sino kuvuga ngo please niba ukiri young hari ama skills menshi ubu ngubu wakwiga. Nkunda kubwira abantu bari batoye ni mu gihe ma tech skills, ibintu bya tech, ibintu byiza. Niba uri umuntu mukuru why utakora iyo accounting, why utafata course kuri taxes za businesses. Nk'ubu ngubu wasanga nabirora bake dufite hano babasha kuba bakora taxes za business. Abenshi of course bakora personal returns z'abantu, ariko nka tax za business n'abantu bake. So hari amanuza menshi wakora. Nigeze gukora video y'ukuntu wakwiga utuntu ku ruhande, kandi nzakora n'indi video niba mwishaka muze kuyisaba y'ama skills agezweho ubu ngubu umuntu yakwiga yabasha kumuteza imbere. Kuko ama skills iyo afite utumutangiza tu business ku ruhande, hamwe tu business tugashobora gukura. Please ni mwinvesting muri mwebwe. Amafaranga VIP kubera ko mfite ama investment menshi nababwira, ariko ku mwanya akaba ari mutoya, ngiye kubika investments zisigaye mu kiganiro cy'icyumweru gitaha, ngo tuzagira part B y'iki kiganiro. Ariko reka mendeke aho ngaho nona ahubwo mbarengereza yo gusaka bonus. Mu biganiro tumaze iminsi dukora twavuze kuri cryptocurrency cyangwa se bitcoin. Icyo ni ikintu abantu benshi barambaza, se gaere twinvestise muri bitcoin dushira amafaranga. Nkabona n'abantu benshi barashaka kubishira amafaranga cyane menshi. Ngewe philosophy yanjye ni ngiye ko mbikora shira 1% kugeza kuri 2% mu mafaranga ya bitcoin. Amafaranga ku buryo nubwo nyabuze nta kibazo, ariko binaciyemo naho ni sawa. Kubera ko bitcoin umuntu ayize neza, abatabikoreye mu kurikira bya biganiro twakoze, ubona ko nayo ishobora kuba ifite future. Ni ukuvuga ngo bitcoin na cryptocurrency muri rusange. Ndabona akora research of yapinze babwira nimara kubikora y'ukuntu umuntu yakwinvestinga muri
ETF ya cryptocurrencies ku buryo ushobora kuinvestinga muri ETF imwe y'ama cryptocurrency yose, hakaba harimo za Bitcoin, za Ethereum n'izindi zose. So ibyo ngibyo ni ibintu tuzaganira ubutaha, ako ni akantu just ko gutekereza. Hama rero kuko nababwiye ko uyu munsi ndo bahaye amakado turangije, hari abantu ushaka guha amakado, okay? Natekereje umu VIP from Buja witwa Pagos. Uyu akaba umu VIP wacu dukunda cyane usupportinga this channel. Tuvuga ngo iyi gift ni yawe Pagos, please utubwire tukoherereze iyi gift. Hanyuma n'undi witwa Mathilde nawe watsindiye. Mathilde, please ndagusabye niba utubwire niba ura from Burundi cyangwa uri from Kigali, naho umuntu akohereza umupira. So hanyuma ikindi nacyo VIP shaka kubereka, hari n'izindi styles nyinshi, hari nk'izi styles nk'iyi urabona yuko iyi nayo ndashaka umuntu wayitsindira. Inuma ngo yerekana ko mu VIP ari ku ma modes yose. Hanyuma hakaba ndetse n'aya hoodies. Aya hoodies uko nababwiye, ama hoodies yanditseho ama design yose mushaka. So no kuvuga ngo icyo ni ikintu mugomba gutekereza ndashaka guha kado, imipira yose na amakado yanyu. So nimandike izo comments nko twababwiye kare, mushakishe likes 10 kuri comment yanyu. Hanyuma muri comment no kwandika nitwa gutya, ntuye hano, please ubu tuye muri Amerika kuko byatworohera kuko shipping imipira. Hanyuma uvuge niba from Burundi cyangwa se uvuge na design ushaka. Abasigero mushaka kureba imipira, turaza gushiraho website yacu ahangaha. Hanyuma muze kwigaho murebe, hari ama design menshi atandukanye, harimo product menshi atandukanye, tugiye gukora n'ingofero n'ibiki byose mushobora kwambara mukaba aba VIP. Okay? So thank you guys. Ndabakunda na ikiganiro cy'ubutaha part 2. God bless. Bye bye.